Reka nk'ikaze nizera ko umeze neza cyane, nizera ko kandi ugenda urushaho guhirwa n'ibyo ukora bya buri munsi. Niba Fyve-tvrwanda tugaruka kuri byinshi cyane biba bigezweho mu isi ikoranabuhanga, mu isi ya cryptocurrency, isi ya digital currency, ariko cyane cyane twibanda kuri network, aho tugenda turebera hamwe mu by'ukuri ibiba bigezweho cyane cyane ku mushinga, ama project menshi cyane abagezweho kugira ngo byibuze ugende urushaho kugira byinshi cyane wasobanukirwa kuri network. Urabizi ko twifashisha amakuru yo muri blockchain cyangwa se n'imbere ndani, aho dukoresha GitHub, akaba ari official platform ugenda bashiramo amakuru cyane cyane yo following cyangwa se ukurikira amakuru y'umwe mu developer witwa Kosasi, akaba umunya Indonesia, numwe mu bantu batatu, donc numwe mu ba IT b'umushinga ugenda afitemo ama project menshi cyane. Iyi ni ngira ngo iyi ni account ye, aho afite repositories 860 876. So uyu munsi tugiye ku tugiye kwibanda ku bijyanye na Cryto-Bank, aho tugiye kurebera hamwe ibijyanye na banking system, ariko nanone urabizi ko barimo barashaka gukora icyitwa KFS, ariko kizahuza banking system ndetse na cryptocurrencies muri rusange. So nibyo ngibyo tugiye kureba rero. Reka twinjire kuri repositories nayo irimo gushirwamo muri iyi minsi cyane, irimo kugenda yubakwa muri network, kubera ko nubundi igomba kuzajya hanze, byose byararangiye. Ngira ngo hari abantu benshi bavuga ati kuki Pi yatinze, kuki Pi batayi launching. So ni ibingibi byose iyo winjiye mu repositories ubona ko imishinga atangiye gushirwamo 2022, byibuza hano kuvuga ko hashize imyaka itari iri munsi, donc igera mu myaka 2. So nago tuza kurebera hano rero. Urabona ko hano ngira ngo nagariho tuza kurebera, harimo za World Bank, harimo za ISO, harimo ibigo byinshi cyane bikomeye mu isi ya rurema, ahubwo turaza kuba twishakira icyitwa banking system, aricyo tugiye kureberaho noneho, kureba uko system za banking muri network zigomba kuzaba zubakitse. So reka twinjire muri banking system turebe mu by'ukuri niki kijyanye n'uyu mushinga, cyane cyane kubyerekeye banking system hano muri network. So ngira ngo urabibona neza, twamaze kwinjira muri repositories ya banking system, aho bakubwira ngo banking system is decentralized AI-driven system accelerating to the open mainnet Pi network, connecting global banks for secure, efficient and automation transaction. Barakwereka ko rero ari repository, ariko bakongeraho AI driven, no kuvuga ngo na wundi muntu bikoresha, ubwo byo birikoresha system, uburyo bayisettinga aba ari uburyo bwikoresha, donc uburyo bwifasha. So hano ukaza kuhabona rero ndi manuza amakuru ajyanye n'iyi repository, aho uza kubonamo ibijyanye na finance, ukabonamo ibijyanye na automation, ukabonamo ibijyanye na blockchain technology, finance management, ariko reka tuvuge hano kuri Sidra chain and Sidra bank. Ngira ngo mujye mwumva bavuga ngo Sidra iri connect cyangwa se ifitanye isano rya bugufi na network. So urabibona rero, ariko ntago tuza kuyireba, ahubwo tuzaba tuyifatira umwanya. Urabona ko Sidra nayo yamaze kuba yakinjizwa muri blockchain, ndetse Sidra bank ikaza bikoreshwa cyane, bivuze ko umuntu uzaba afite Sidra nka coin zize ashobora kugura network yifashe Sidra, cyangwa se akaba yabikuza amafaranga yifashe Sidra. Sidra ni banka izwi nko kwavuga Beka cyangwa se indi banka iyari yose mu Rwanda iri official, ni banka ikorera mu bihugu by'Abarabu, banka ikomeye cyane cyane mwabira bihugu by'Abarabu burasirazuba bwo hagati. So reka twinjire kuri banking system turebe mu by'ukuri ibijyanye na network, bijyanye na banking system cyangwa se system za banke uburyo zigomba kuzaba zikora. So twamaze kugera muri repository, ubwo turaza kuba tugetinga cyangwa se tubasha gusobanukirwa ibijyanye n'imikorere ya banking system, aho tuza kuza hano kuri readme kugira ngo babe baduhereza amakuru menshi cyane ajyanye n'umushinga. So okay, reka noneho turebere hamwe mu by'ukuri
ibijyanye n'iyi program cyangwa se iyi repository igomba kuba yatangira gukoreshwa. So bakwereka ko yatangiye kubakwa byibuza mu myaka 5 ishize, no kuvuga 2019. Project iyi repository yatangiye kuba yakubakwa 2019. P-network donc ikiri anda cyangwa se ikiri hasi cyane. So banker system is an open source web project where users can create bank account, transfer money, create payment cards, and pay with them all directly through their account. Nubango barakubwira ngo iyi banker system muri P-network naho izaba ni project yemere cyangwa se ikora muri source web, no kuvuga ikora mu buryo bwa online, kuvuga ngo iyi banking system ya P-network igomba kuba ari uburyo buri online, no kuvuga niba bahaye access cyangwa se bemeye wenda banki runaka yemeye gukorana n'abanyamuryango ba P, mwibutse ko ari 60,000,000. So nta banki rero ishobora kwitesha abo bantu bangana gutyo, bahita batagetinga na popularity bafite cyangwa se popularity iri muri abo bantu. So iyo bavuze rero ngo ni open source web project, no kuvuga ngo ibikorera online. So ntago ari gutya ugenda ukajyana irangamuntu n'ibiki byawe byose ukajyana kuri beka cyangwa se kuri Equity hanyuma ukaba wafunguza konti. Urabona byagusabye kwigera hano. Rero ni online, no kuvuga no kuyifungurira online, no gukorera ibintu byose online kuri website. Donc barakubwira ngo where users can create bank account, aho none ushobora kwikorera bank account yawe. Uyu munsi hari amabanki yatangiye kuadapt iyo system, transfer money, none ukaba wakohereza amafaranga ubwawe, create payment cards, ukaba wakora payment cards cyangwa se ikarita y'ubwishyurirane ubwawe yourself, and pay with them all directly through their account. None ukaba wayishyura wakishyura abantu ukoresheje iyo karita wikoreye, cyangwa se ukaba wakora direct payment ku makonti y'abantu runaka. So it support connecting multiple bank together through the central API. None barakubwira ko ubu buryo bwa banker system ari uburyo buzaba buhuriza hamwe ibijyanye n'amabank. Donc it connect multiple banks together, no kuvuga niba ufite iyo bank cards cyangwa se iyo warafunguye konti ya bank system cyangwa se warafunguye bank muri P-network, donc mu buryo bwa online bizaba bihuza ikitwa multiple bank. Nukuvuga waka accessing amabanka menshi uko ufite ya konti yawe. Niba ufite konti ushobora kuba wemerewe kuyikoresha mu mabanki atandukanye. Niba uri mu Rwanda ukaba ushobora kuba ugakora transaction ivana kuri banki iri mu Barabu nk'iyi Sidla, cyangwa se andi mabanki nabonyemo na banki zo mu Burayi cyane cyane Espagne cyangwa se mu Bushinwa. Urumva ni multiple bank, na amabanki arenza amwe 2 3 aho ushobora kuba noneho waka accessinga cyangwa se wakoresha ayo mabanka. So icyarimwe kubera ko wamaze gukora muri ubu buryo bwitwa central API. No kuvuga hari uburyo iyo bavuze bank central cyangwa se central bank, no kuvuga ni bank imwe iba ibikontrola. So hano hazaba hari imikitwa central API, ariko kigomba kuzafasha noneho P-network kuba connected cyangwa se kuba waka accessing andi mabanki yose. So ngira ngo nibyo by'ingenzi. Ibindi bakwerekana ibijyanye n'uburyo noneho uzajya ubyikorera, birimo bank account, uburyo ushobora kuzayicreatinga, password. Ngira ngo bakwereka hano n'uburyo bakwereka uburyo ushobora kuziyandikisha step by step. Ngira ngo nago tuza kubijyamo bitewe nuko tudashaka kujya kure cyane kugira ngo tube twasobanukirwa byinshi. So bakwereka rero ko ugomba kuzaba ufite bank account holds information about their owners, balance, transaction date of the creation etc. None bakubwira iby'ingenzi bigomba kuzaba birimo amakuru yerekeye nyiri banka, birimo balance, transaction, no kuvuga amacoin cyangwa se balance afiteho, and data or date of creation n'igihe yaremewe n'ibindi. So iyo nanone bakakubwira ko bigomba kuzaguha ikitwa money transfer cyangwa se kohereza amafaranga. Bank system support two type of money transfer, internal and global.
worldwide. No kuvuga ngo izemera ibintu bibiri, izaba yemera koherezanya amafaranga no kuyohereza internally, no kuvuga mu gihugu hano imbere and globally cyangwa se mu buryo mpuzamahanga. Uyu munsi biragora cyane ko umuntu ashaka kohereza amafaranga kohereza amafaranga avuye muri US, usanga binyura kuri system nyinshi, bank ikagira iki. So hano bizaba ari nk'uko umuntu yicariwe akakoherereza kuri mobile money ukabona ko wakiye amafaranga. Uyu munsi biragoye cyane cyane ku bantu wenda bajya bakoresha ubu buryo bwo koherezanya amafaranga ku muntu uri hanze. Urabizi ko bisaba izindi process, bisaba kuba ufite PayPal cyangwa se andi ma cards supporting amafaranga, even na konte igomba kubigaragara ko ari yo hanze. So urumva ko biba bigoye rero muri bank system ya P-network. Ibyo ngibyo ntago bigomba kuzaba birimo, ahubwo umuntu azaba akohereza amafaranga directly mu gihe cyose uzaba ufite bank system ya P-network igenzurwa na central app, ariyo izafasha P-network. Then icya gatatu ni cards cyangwa se amakarita. Cards are used for making purchases on other website using the central app. Iyi karita cyangwa se iyi cards igomba kuzabikoreshwa noneho mu kugura ibintu ubivanye mu yandi ma website. No kuvuga uyu munsi ushobora kuba ufite Visa card cyangwa se debit card cyangwa se credit card, ukaba ukeneye kugura ariko ugasanga ugiye ahantu runaka bakubwira ngo hano ntago dukoresha Visa card, dukoresha credit card. Ugasanga ntago dukoresha debit card ahubwo dukoresha credit card. Ugasanga rero akenshi na kenshi birakuzitiye, ariko hano kuri cards ahubwo yo noneho donc uzajya winjira ukoresha ndi ma bank, ukoresha ndi ahandi hantu hose ukoresheje iyo card cyangwa se iyo karita ya P-network. Mwibutse ko bitarajya hanze. Then icya gatatu nuko izaba ari direct payment. No kuvuga uyu munsi iyo umuntu akwishyura ari mu Burayi bisaba ko ujya kuri Union Bank cyangwa se ahandi hantu, cyangwa se ukaba ufite iyo PayPal, bigusaba ko nubundi konte yawe iba yaribarujwe nka konte yakira amafaranga yo hanze. Ariko noneho hano hazaba hariho direct payment. No kuvuga iki? No kuvuga ko umuntu akwishyura ako kanya amafaranga agahita akugeraho easily, simple. Then cya nyuma aricyo tuza no kuba dusorezaho ni kitwa demo shop. Demo shop is an examples of the web applications implementing direct and card payment. Demo shop noneho urabona ko batangiye kugenda bashiramo imishinga 20 niyo batugaragarije. Donc bazakora ama application menshi aho ushobora kuzaba uhaha ukoresheje ya card. Ngira ngo nicyo batubwira ngo demo shop is an examples cyangwa se n'urugero rw'ama application akorera online. Iyo bavuze web application ukuvuga n'ama application akorera online, aho noneho izaba ifasha ikitwa direct and card payment. No kuvuga izaba ifasha kwishyurana ako kanya cyangwa se kwishyura ukoresheje ikarita. So nibi ngibi rero hano bagahita bakwereka video, ngira ngo nago tuza kuyifungura kubera ko biraza kugira iyi video nayo ibisobanura neza, bagahita bakwereka uburyo biri connected, bakakwereka umubumbe wose uburyo ugomba kuzaba uri connected. So ngira ngo ni ibi ngibi uyu munsi twagarutseho, twanarebeye hamwe ibijyanye na bank system muri P-network ndetse n'ibijyanye na central app cyangwa se central bank ya P-network. So ngira ngo ni byinshi rero bigenda byubaka kuri uyu mushinga. Keep mining guys, ni umushinga uri serious, ni umushinga navuga ko ugomba kuzaba uhindura isi, umushinga ugomba kuzaba ugeza kure byinshi cyane abantu bagomba kuba bamenya. Ni Fyve-tvrwanda, ndagushimiye nkubwira ngo jobless.